Mana nyagasani muri make reba ikintu niza nyazimeze yazimanaguriye neza niho hantu umudiaspora wese ufite umukunzi mu Rwanda ugomba kumuproposa umuntu batutse mu ntara bashaka kuproposa niho hantu nabarangira muri ndaru uzamutse skariye mu kaboko k'ibumoso uzahita ubonamo bijuteri nziza cyane umukeneye ubaye wayobye biroroshye wahamagara kuri 0783 26 64 2. Ni ukuri ko Imana abantu mwese mufite propose afitimate ndazibatuye. Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza yo kurikirana ibiganiro bya Dynamic Show. Nizere ko umeze neza cyane, nguhaye ikaze mu kiganiro. Amazina yanjye nitwa Emmy Nyawe, ndi kumwe n'umunyabugesera kazi noneho yaje yiyambariye akagofero kama onesho. Imusi maze imisi nambara ingofero iriya yacu nyine turi kwamamaza none byamaze kunjya mu Burundi duva akaruko sinzi ako karanakubereye sure karakubereye kandi wanambaje nk'impamvu nambaye net ese bundi kuki utazambaye sha sibona kubwira ngo iki habaye impamvu nyine habaye impamvu runaka komeze neza ndaho meze neza nta kibazo mfite ndi muri mudu ibintu biri imihanda nyine biraho nje kubabwira amakuru nyine. Perezida wa Repubulika aribuze hari iwanyu wana uyu munsi ariko azaza kuwa gatandatu. Oya, hari ikibazo hari ikibazo cy'umuhanda kandi urabizi ko hagomba kugenda abantu benshi mu ntara nyinshi zitandukanye abarushyikiye FPR bagomba kurikira umusaza wabo rero niyo mpamvu bashaka kugira ngo byibuze ibikorwa remezo hari umuhanda wangiritse. Uwuhe muhanda? Uva Kicukiro. Oya ntago bakicukira uva hano gahanga igahanga kugera ku kiraro harimo ikibazo urumva rero imodoka zindi zose zirimo zagenda zicamo zica hano hamwe kandi urumva rero kuri uwo munsi ntago tugomba kugenda turi smart imodoka zica habugenewe kugira ngo dukore ibikorwa byacu. Oya nibyo kabisa ariko nabyo ni neza kuko ubu ngubu yagiye muri Gisagara ndatekereza niho yagiye kwiyamamariza kuzava rero Bugesera ahitaza muri za Kigali nibyo sawa nanone nibyo nibyo byiza narangiza Bugesera akahitaza muri Kigali nukuri mwese muzabona ukuntu ari byo byiza kurusha azanaruhuka azabona nakanya ko kuruhuka Bugesera naho ni wiwe bwa ni hafi bimeze neza cyane muri Bugesera se mumeze mute shaturaho izuba ivumbi ni nk'ibisanga nabonye ni Kigali ko bimeze ah Kigali gana ngo tumeze nka ako Kigali na Bugesera ubundi mwumva bitandukaniye uko ngenuye numvaga mu bisi cyo bavuga ngo ahantu nuye ngo bagiye kwagira Kicukiro ntago babikora yego utuye magana he ntuye hari Bugesera neza ku karere wajyanga abantu bose bamenya ntuye Bugesera
Eh ariko wewe ni kure. Eh ubwo bivuga ko na eh nangiye kuvuga. Bugesera Nyamata bashaka kwishyira muri Kicukiro. Byaba biri sawo. Eh. Nubundi nkaba ndi mu mujyi wa Kigali. Nangiye buri hari hafi ni ni kwa soko. Ubushize narabivuze. Abantu bamindura umusazi. Eh umufungo waraje. Nawe mu misirinda bari mu banyabugesera nkanjye. Ariko si nawo ya biraho ngaho nuko mafite umuvandimwe uhatuye baraki niho batuye. Na Knowless na Platini ariko Imana ishimwe Platini Imana yamukuye igisuzuguriro ubwo nawe nyine uraba uri mu mujyi wa Kigali none ubwo nanjye mu minsi iri imbere muraza kumbara mu bantu batuye mu mujyi wa Kigali kubera ko Bugesera tugiye kwishyira muri Kicukiro uko iriya iriya Bugesera na Kigali abantu bari muri hariya ubwo hariyo nabavandimwe banje Imana ikomeze barinde kandi biteho Emi arabashuka ari mu bantu nabo bagiye gutura muri Kicukiro ndabizi neza mbihagazeho kandi nubundi ari mu bantu barimo babumba amatafari ndakwiye ibyo bintu ntago mbizi umukobwa ntago bizi nyine ariko ngiye I know ariko Imana ishimwe Platini Imana yamukuye igisuzuguriro Platini bino yabikwiye ariko reka mbaye inkuru itangaje uzi bino bintu bara Platini ari mu bantu sibyo ari mu bantu je namaze no kubona ko ntazi ukuntu baforme hari abantu bagira ubwitonzi bukabije hari n'abantu bazi gukipinga ibintu byabo bigakabya ko hari ibyo ubwitonzi biba ari ubugome oya naga ari ubugome ahubwo Platini wagira ngo ifite ihungabana bwiye muri wiwe yo kuva zamani ku buryo nyine avuga ati ibintu mu bya social media reka mbikuremo amafaranga ariko kwiteza ibintu byo kugira ngo abantu banyote sibyo ujye ureba n'ukuntu akipinga ibintu bye cyane kandi n'ubundi ari ibintu biri hanze waba ubizi neza yuko Platini ikirego cyo kwa kagatanya yagitanze ku itariki 11 z'ukwa mbere oya wumva ukuntu kandi noneho muri iyo minsi Platini uzwi yakoze ibiganiro arimo avuga ngo yanga ibintu byanjye ngo n'umugore wanjye ngo etsetera urumva man hari abantu babazi kukavaringa social media ako rora bitebye rora wagwana hari abantu nyine babazi kurinda ibintu hari abantu babazi gukipinga ibintu byabo ku buryo niyo bashaka amakuru byakugora Platini arimo bambere wibaze yuko ibaze umuntu watanze ikirego ku itariki 11 kandi byatangiye guhwihwisa cyane igiye fata ku mavuta yabivugaga eh fata ku mavuta yakoze operation ngo ninge twayikoranye DNA sibyo iyo operasiyo twese twayigendeyeho ibintu tubyigaho ariko abantu mukajya muvuga mugatukafata ku mavuta urabyibuka cyane kubera iki kwe kurutuzi nde fata ku mavuta oya n'ukuntu mwabamuzi Platini cyangwa fata ku mavuta muvuga ngakora ibiganiro bibeshye ariko n'izina ry'Imana njye nkibona operasiyo DNR natangiye kubikeka kuko TMC sindi niba yuko igihe yaragiye kujya hanze ariko ukibwa cy'indege mana uskura mujama yari yabizi neza yuko umwana atari uwo nene se umwana yari uwa TMC mani ni Platini ako nawe uri kudogoye Platini yagiye hanze Platini ajya kujya muri Nigeria yego apana muri Nigeria hanze yego ajya kugenda ku kibuga cy'indege ari kumwe n'umugore wiwe n'umwana wiwe yego yerekana amasho kugira ngo ubundi hari ukuntu umara kumenya ikintu kikaguhungabanya mu buzima bwawe kugira ngo noneho n'abantu bake babizi ugire ukuntu bahuma mu maso yego niko Platini yabikoze wibaze yuko yagiye hanze ndabyibuka baragiye akorana n'ibitaramo na mugenzi we TMC niyo mpamvu yabinanze yaragiye kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yego mise mbyibuka agezeyo urumva ibaze ko yagiye abizi byari mu kwa hagati hagati mu kwezi kwa munani kwa karindwi yego Platini azi neza yuko asize umugore mu rugo yamenye ibanga rikomeye aranamuherekeza ku kibuga cy'indege we bizu ananagarutse ngaho n'akantu n'akabariro kandi yaranabizi ubwo yagiye nkeka ko n'ubundi Platini biriya bintu yari no kubicinga akabyihorera yatijwe umurindi n'abanyamakuru twebwe bande se mwebwe ibi bintu muzantu byavu ubundi mwagiye kuza muvuga ngo operasiyo ngo DNA ibi bintu ko nabikoranye na fata ku mavuta kandi n'ubundi DNA yari yakozwe nyakubimenya n'ubundi abizi ahubwo wiki natashakaga nuko bijya mu itangazamakuru
none se bundi sumunyamakuru nako sumuhanzu oya yabaye numunyamakuru kuri radio Saros Platini buri cyera we uziko mbizi ndabizi niga ni ndabizi wiga he wize he bari emi izu wize mwana nyine wize nawo usa narize nariga gicyo gihe kandi niga muri senior 1 senior 2 gutyo Shaura cyari umwana. Oya shaibyabyabwo umwana. Seriya sura cyari umwana. None sereka ngubaze none ufite imyaka ingahe? Nayo nkubwije. Oya vugisha ukuri. Nayo nkubwije. Niba Platini yarabaye umunyamakuru kuri Radio Sarus. Wiga muri senior 1. Izina ry'imanura cyari uruhinja. Ahubwo umugabo wawe bamukurikirane barebe nimba atarafashe umwana ku ngufu. Hasa ubundi umugabo wanyu umuzere mihanda umuzara mihanda. Oya na wowe bamukurikirane. Niba Platini yarabaye umunyamakuru kuri Radio Sarus. Wiga muri senior 1. Okay, sawa naribye. Emi yabaye umunyamakuru ryari wowe urabizi bibiri na kangahe bibiri na kangahe okay none reka ngukuri reka ngukurizeho oya bibiri na cumi na rimwe ariko siko ari byo yes njye naranje bibiri na cumi na karindwi asa ubundi ibyo ni ibirenze ubu ngubu abana twarangije bamwe ni abadokiteri mani turashaje imihanda njyewe n'ubundi nayigiyeho kera gusa nyine njye shaka kugira ngo turangize ku kibazo cya Platini kugira ngo ino nkuru uyibare zanamufatire mikoro kwanza ni nabwo uri bunani ayivuge njye tujye gukora ikiganiro ngufatiye ehe yigize umwana mwiza ngo agiye gufatira mikoro bibiri na cumi na rimwe warangije segonderi bibiri na cumi na karindwi siko bimeze wowe icyo gihe Platini twebwe imihanda twe twarayi ndose naje bibiri na cumi na karindwi Platini ugomba niba yakozeho bibiri na cumi na rimwe bibiri na kangahe ubwo urumva ko nyengeye namumenye kera ibaze guma uzwo ya mbere nge ibyo tubireke gusa amenya ko Platini azi gukipinga ibanga ari mu bajamamani abakapa bazi kubika ibintu kimwe n'undi mutipe bita crema oya naga disi crema no disi crema abika ibanga neza wari ubizi ko afite ubukwe crema uyu nguyu wa Knowless okay bari abajama uko ari babiri nibo bahana imihanda kugira ngo muzamenye situasiyo zabo kandi bo bwabo babiziranyeho si we wari parewe no mu bukwe bwe bari abantu baba babiziranyeho byahatari so rero Platini njye ibintu rwose nari mbizi neza ko ubundi buriya mu buzima bw'umugabo aho buva bukagera kugira ngo uzabone umugabo ushobora kwakira ikintu nka kiriya sha reka nkubwire nawe minyawe dore ngaha hari ansubize ibaze umenya ko gapome uriya mupeta atari uwawe mubwize ukuri sibyo gusohora indirimbo nk'iriya Platini yasohoye ubundi ukabaherezwa bwa ati mwigendere amahoro oya uzi ngiye byaranabaye narabwo mwebwe mwana ntabwo twabimenya ngura imana yo mu ijuru niba ibintu byarabaye kuri ku muntu nzi neza wa mbere muri social media uzi gukipinga ibanga bikamenyekana wewe wirirwa twirirwa ni imihanda wa iminota ingahe uzi reka nkubwire izina ry'imana yo mu ijuru none suretse kumubona namupostinze ubundi urishuwa ko uriya ari we gapombe nta nubwo ari na ngombwa ko tubimenya buri genda bikubwira gusa turabizi neza ko ari we mugore wawe n'ikimenyimenyi mbivuga se uyu nguyu agiye kuri radiyo mu kanya nyuma aramutuma isaha niyo se uri gutuma mushiki wawe isaha nyine wowe nyine uzi se nimba ari inde ndi gutuma uravuze ngo be bite be none se ndi kuri grid mera umumotari yose agiye kuri radiyo ninde ni sisita wari kwita besi ubwo nibyo aha ibintu bya Platini ibanga naribitse naribitse uwitwa afata ku mavuta ati nyamara hari ikintu cyitwa operasiyo DNA tuba tuyishyize hanze ariko nkubwize ukuri buriya afata ku mavuta hari n'ibintu ufata ku mavuta ajya avuga ntabizi nkagereranya ntabwo hashira amezi abiri ibintu bitarajya ku karubanda ndetse niba ari ibintu afata ku mavuta yavuze tukabisha amazi tukabyoroshya stiri bikavugwaho Platini akabihakana sibyo Platini njye ndibuka ikiganiro yakoze yagikoranye na Irene sibyo mana umukapo yifunze ati jyewe mundeke mureke kuvuga ibintu byanjye mureke kuvuga ku muryango wanjye
umuryango wanje stop umugore wanje umwana wanje ubwo platini yaza kuba ari nka camarade wamuretse kuvugana na camarade wazamubese akiyama abantu bigezaho ngaho sibyo akababwira ati reka reka na ngo nshaka ko mwita kuri famiye yanjye mwe muhagaritse mana umujama yatanze ikirego muri libo ategeje oya oredi bana muhaye bana mwemereye ko yatanga ikirego umujama agafata inzira akajya hanze asize umugore mu nzu oredi yatanze ikirego sibyo akagaruka akaguma akavumira akatubeshya akaducurika ikirego sinabwo ko cyari kiri ku itariki 11 z'ukwa mbere uyu mwaka oredi umujama yatwaye ikirego akimara kumenya wagwana yese tanga ikirego hanze sibyo akijyana kuri libo baranamusubiza ku kirego cyakiriwe none rebe igihe imihanda turi kubimenyera imana ari abantu bazi gukipi nawe nanubu aracyabihakana harabihakana se ntago ibi imana nuko tuto dushaka kugira ngo detail tuzishyire ku karubanda ngenda bifite do detail gatanya baba hari ni tariki ntashaka kubabwira yo kujya mu bukiko bazabasomeraho cyane bazabasomera kuri 27 sheri urabizi ngenaze naye nande kubivuga ariko noneho mbagubwiye warakipinza urahishura yisha ariko sereka nkubaze ariko uri amugore yahe mu cyeprati mana abagore nk'abararega barahari pe arase umugabo wawe waze kabana mufitanye bose araro mana imi nakwiyamye nakwiyamye ibintu byo kugira ntanga y'ingero ngewe cyangwa nawe abyuke mu gitaramo akubwira ko tujye gupimisha DNA wagiye ngo itatu se nagende ako mane ko ngubwiye uyu ndukangiriranye n'abantu nk'abari aba bakora nawe nuko yabo okay na yes ubundi ubwiye n'iki gufite abantu oya ubwiye n'iki ko naje nino mihanda ejo bundi naguhamagaye numva utwana turimo tuvugana wabwirwa n'iki niba tatu twamukuru wanjye mutwamukuru wanjye ukuse izina confidence muzi ukemera kujya gushyingiranwa n'umugabo umubwira ko indariye mugakora ubukwe akagusaba akagukwa manega abagore buntu kuki bavuga ngo abarozi babaho abantu nka bari abari abarozi mwana akuzi kubona ngiye buriya ita buriya dossier ya platine nyiha uburemere ku buryo abantu b'ubwabo giye batabyumva platine nashatse uriya mugore watwite mane hari n'abajama benshi biriya bintu babikora ukareba ukavuga ati ne umukobwa inda aho kugira ngo agende ajye kwibana n'witiye umwana urugumva ukavuga ati reka mfate initiative ngeshyire umwana mu mago nemere mushaka twite sibyo mani buriya niyo ushatse n'umugore hashira nk'amezi angahe ukagira ngo byakana urugumva ukamara amezi 4-6 ukabura byaye urugumva ukabura byaye abana bakavuga ati semana abyari amezi 6 abyari amezi 2 urumva rero bira bintu bibaho ku bakobwa abakobwa ubundi b'imihanda buri umukobwa w'imihanda umukobwa utagukunda sibyo umukobwa ufite ikintu agukurikiyeho sibyo byanze bikunze nk'uriya mukobwa uriya mugore wa platini sinago mvuze ko nyine nyuma atamukunze kuko buriya iyo ubonye ntabwo uriya mukobwa yigeze akunda platini ayishuwa izina ryiba ntabwo uriya mukobwa yigeze akunda mubwire ukuntu yamukunze yewe niba ni buriya buriya hari abantu bazi guhagarara ku ubu ugiye kuvuga ngo kubera yuko ngo yamuhakaniye ngo inzu ngo nibayigabane no kuba byonyine yavuze ati tubane yarabize neza kamugeretse hinda ariko abandi bana bose bari kuvuka nyuma yiwe bari kuba abana ba platine nuko byamenyekanye nigiye batari kuba ba platine kuburyo yemeye gukora mariage uri kugerekaho umugabo inda ariko ntiwanamenye hari n'abakobwa n'ubundi bakora biriya bintu n'ubundi na platine agaha n'undi sibyo akavuga ati njye ntabwo mbizi azi na papa w'umwana azi na papa w'umwana ba platine batubyemeye ko ari papa w'umwana koko akemera kujya mu rukiko cyangwa ari gutagetinga inzu wa mugani wayo yego yeme oya reka nkubwire buriya kujya ngo ufate umugabo wemere ko mubana nuko uba umukunda nanone akibaza bapimishe bagasanga muri amwana ni nk'uwa TMC abyo byashoboka mese TMC na platine ubundi barasiganaga wabona inuwe ariko papa uriya mwana arahari ni n'umunyarwanda ni n'umuntu ngo usanzwe ariko se nyine nakubajije izi mbaraga muzikura buriya bajya abagore muremye gute baravuga ngo umugore si umuntu
umugore ni umuntu ushobora gukipinga ibintu birenze ijana umugabo we atakikora akaguhisha ibanga rikomeye nk'iryo ngibyo sibyo akaza akakwita akanaguha ke akaguha byose ukavuga ati uyu niwe mugore wanjye sibyo yarangiza akajya no gufata n'undi uwo nguwo wundi na akamuha ke akamukorera buri kintu cyose ku buryo abarasinga abagabo batanu icyarimwe umugore si umuntu gusa ntabwo mbashyigikiye mwa bagore mu bundi nka biriya bintu mwamubona mana uzi ko mwaba muri kwica abantu buriya nka platini nka cya gikomere azagishira uzi kuba umwana yavukiye mu biganza byawe mana ukanamwita izina uzi ko uriya mwana yitwa ngo nemeye nawe iyo wumvishije nk'umugore mugenzi wawe yakoze ibyo ugatekereza noneho n'abagabo bazi neza ko barera abana batari ababo noneho nawe uri umugore wenda ubizi neza ko mu bana nka babiri ufite harimo umwe utari uwa papa mama ndakwiyamye emi mbaza neza wihinanga urugero ntuse nagutanga urugero si uri umugore hanyuma uzi ko navuze ntego emi nahita nsohoka nkagenda ngo gati ngagaruka ubizi ko muri umwe ngaba ngo umugabo ngo atari uri umugabo wanjye higo ngeze mfite abana bangahe ese wihakanye urubyaro so abagore mwakoze nk'ibintu by'uriya mugore wa platini barahari mu rwanda benshi sibyo barahari pe noneho harimo noneho n'abafite abana barengeje imyaka 25 barabyuma neza abagabo babazi bakorera banagabarira amakampani avuga ati sorry avuga ati ibi byose nakoreye reka mbihereze umwana wanjye w'imfura sibyo kandi umwana atari uwawe ariko nyine aho kugira ngo umenye nk'ibyo platini yamenye bigushengura umutima bikubabaza byarutuka uvuga ati umwana ni uwanjye ukazarinda upfuze ko ari uwawe kuko buriya nka platini cya gikomere kizamuye nk'abagore mu bamutekereza njyewe ukuntu ngemba ntekereza ukuntu ntekereza njyewe ntabwo nabikora sibyo njye ntabwo nabikora ariko nguriye uwo platini ko yabikoze nawe afite undi mutima wiwe gusa bino bintu bibaho yes embi kuri kundeba nukuri bibaho njye ntabwo nabikora reka ngo umugore si umuntu umugore si umuntu nabikubwiye ukemera ko umuntu shashari wanteye inda kandi mu muryango mugakora bibibi akagukwa uri kumva akakwirukankaho kwa muganga wagiye kubise amafaranga akayishyura y'ibitaro ari inyana y'imbwa y'indiri ari ku ruhande amafaranga si na ngombwa ujye ureba umwanya umuntu aba yataye celebration avuga ati umugore wanjye arabyaye akavuga ati this is my first born sibyo kandi atari byo ni igikomere n'abantu babikora ni ukuri turabizi ko ari imibare sinakubwiye wa mu DJ kuki nkunda kumwibagirwa wa mu DJ urwaye DJ ehe DJ Dizzo we ira ntago yari imfura yiwe si umwana muto yari no wenda we yari no gupfa cyangwa se akava muri uno mubiri avuga ati byibura nanjye nsize urubuto na platini si ugira ngo nawe yahura na agisida agapfa muri ya minota ya nyuma ntabwo yavuga ati byibuze nsize umuntu kandi atari umwana we atari amaraso ye biriya ni ibintu ahubwo ni ibintu na leta ikwiye no kurebaho abantu bakora amafuti nk'ariya ni ukuri bagakwiye guhana bakabagenera igihano babahereza ubwo uravuze ngo umugore wa platini akwiye igihano ni ukuri njye namuha nk'amezi atatu ari muri gereza byibuze akumva n'umutima wa platini ukuntu ushenguwe buriya umuntu ari muri burigade mani njye narafunzwe sinabikubwiye iyo uri muri burigade umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ibintu byose biri mu mutwe wa byose uba wasibye sibyo nibyo wahemukiye abantu byose ubitekerezaho bavuga ati byibuze ntabwo nzongera nicyo gihano cy'umuntu mukuru umwana we ufata inkoni ukamukubita sibyo ariko umuntu mukuru wamukubita se nk'uwo uri uriya mugabo uriya paradiyo tumuhe kongoratiresheni se ko asenye ibi bimaze kunyereka ko ntabwo n'uriya mwana ashobora bamushinja ashobora kuba atari uwe oya yago ni uwe yagowe n'akasa mutwe yago yago zavuga ko uriya mwana wa niba sikizi zekibi atari uwe uriya mwana w'umukobwa nta nzara afite mbivugeho uriya mwana w'umukobwa wa zekibi nta nzara afite ntago asaba indezo sibyo
ntago ari umwana udafite ahantu nyine avuga ati cyangwa avuga ngo ngende kwihoma ku muntu kuko nkeneye imitungo ntago ari gusaba ubukwe sibyo sibyo rero ntago wambwira ngo uriya mwana ntago ari uwa yawe duping yagazajye anabirebe nanjye ndakimbimisha bagasanga uriya mwana atari uwa yawe ngenda nkwemereye akantu ushobora oya seriye bitewe nuko baca umugani mu kinyarwanda ngo ngo nini indirimbo n'umuhanzi yararirimbye ngo uwakirigiswe na benshi ntago amenya uwamusekeje ahubwo witiranya ko uwagusekeje wanyuma wibuka nyine bite n'ibizungu ugatekereza ko wanyuma ariwe wagusekeje uriya mwana w'umukobwa aravuga ngo dupimishe DNA ubu se ko yabyanze ntago yabyanga kariyo makuru aha naye hari nje mbihagazeho ntago yabyanga uriya mwana w'umukobwa ntago agamije gusebya yago sibyo kuko yaramukundaga ikintu yarakeneye no kugira ngo yagwe yemere umwana cano nayo murayijyana cano ujya atwikire ndese mwebwe siwe mwakoranaga kuri Swede abatwikire se uriya mwana ni uwa yago ngiye mbihagazeho none se we uriya mukobwa azamura akaguru waruha buriya regara umukobwa uzamura akaguru ku manemi waze kunesha n'umutwe ubundi uri kumbaza ibintu nk'ibyo kugira ngo bigende bite nyine wowe nsubiza nese kumushinja ngo umwana n'uwo impamvu ndi kubivuga nyikubwire se buriya mana umuntu wabyariye ni umuntu w'ubukundo n'umuntu ushinja inda kenshi ku buryo uvuga ngo ngiye bino bintu bimaze kundenga bitewe n'agahinda ukabishyira public biba ari ibyanyabyo yego yese iki none se ko ari cyo udashobora kumva ko ari nk'abandi bantu bari mu kagambane si ubundi ubundi wagira ngo turwanire ibyo ngibyo nagenda ajya gupimisha DNA none se ko platiniwe ntago umwana yavutse akajya kumupimisha bakajya kwa muganga agasanga atari we kandi yamwitayeho yamuhetse ku nda yamuhaye indezo reka wenda tureke umwana umugore yasabye agakwa akamusaba akamukwa akamukuraho igisuzuguro ariko n'ubundi imana ihana uriya mugore we yari afite plani n'ubundi plani ye yari yo kugira ngo atubure ntahantu ahuriye na uriya yari akunzwe si ubugira ngo buriya platine we kugira ngo yemere biriya bintu yarananiwe kubihakana kuko yagoye ahakanye biriya yarabinaniwe nawe yari guhakana si byo akavuga ngo uno mwana ntago ari uwanjye iyo aza kuba adakunda uriya mugore ndabeshya noneho platine we yagize kuba akunze umugore si byo aramushyingirwa umugore aramutuburira ni ahantu bihuriye na yago utagira urukundo ngaho nyumvira none se ni gute wicara ukavuga ngo umuntu nagira urukundo wamubereye mu mutima hasi ubu yago ubundi buragira urukundo we mumbwire uriya mukobwa we bamaranye imyaka ibiri buriya yaramukunze se uriya mukobwa amaranye nawe imyaka ibiri yasohokanye yaryohanyije nawe reba uri Kampala reba uriya yateye inda etsetera buriya yago agira urukundo atarugira cyangwa igihe cye ntikiragera reka ibyo tubyihorere kamarade we nyine arabyemera aravuga ati nyine ni uko byagenze reka kamarade werega iyo abantu bamaze kugira ngo bakwereke ukuri kwawe aho ukuri bakwereke ubucucu ufite bakubwire ikibazo ufite nawe ubwo witekerezaho si byo kamarade namugira inama ku bintu birenze bine nawe we yitekerejeho buriya nyine abona ko akwiye gusubiza ubwenge kugihe akavugisha ukuri niba atangiye kuvuga ko ari we wacaga umugore w'inyuma aragira ngo tumugarukire ariko njye sindimo yesi ni ukuri ntabwo ndimo mu bantu kamarade ari gutwika iriya ni puranka ariko kamarade atandukanye n'umugore ntese niba yatandukanye atangiye kuvuga ko noneho yemeye ko yamvuye ko yavuze ko n'ubundi mpamvu uri kurangara ndeba tuganire ubwo nibyo so kamarade iyo uri kunde kubituma numva nanarakara kamarade ratanga ugira inama imwe itagira iya kabiri mpamvu njye nagushyigikiye ku bwa mbere icya mbere kuko byibuze watangiye kubona ahantu ikosa ryawe riri wumvise inama z'abantu si byo barenze batanu uri imihanda nabwo yatse ntugaruke imihanda njyewe utavugisha ukuri tuzaserera numvise noneho ngo uri kure ukora operasiyo yanjye njye umva wayirugari kamarade kagiye gushakira kuva ku mvano no kugeza ku hehe kubera ukuntu namuzonze ariko ntabwo nakuzonze ngira kugiraga inama nk'umubyeyi si byo utangiye gusaba imbabazi hari ibibi uzi wakoze mva nabi nakoze nibyo binahara zabizane ariko ngenda kugiraga inama
nta kuno ari kujya ku karubanda ngusebye nyoko bukwe uje hari uso by'umugore wawe mwabyaranye mu maranye imyaka 4 kandi uzi neza yuko ufite umwana w'imyaka hafi 4 nagukebuye rero kumva ko wangira inzigo yo kugira ngo byibuze ugende ngushake ngamakuru yanjye ngo hehe na he kugira ngo nangize neza abantu man go ahead ngenzi neza ko ndi clear kubyo nkora byose ngende clear kandi ngende hari Ejo bundi warambwiye ngo bugesera ngo hari ikintu cyitwa amabanki man ahubwo uzwa bari gutuma mbibagirwe ibugesera mu minsi ishize sibyo hari umu mama wagiye kuri banke wana ko ibintu bundi kuki ibintu bya banke ese banke zahandi muri Kigali nawe uziko zigira ubwiherero ni nk'izi uzi zigira zose bundi banke ane hose iri bigomba kugira ubwiherero rero muri gese muri bugesera inyamata banke zose ziri ahantu ziregeranye muri etage nta banke nimwe igira ubwiherero hanze abantu bararekaramye mana nyagasani bararekarama njyanye n'umuntu wambwiye ati se Maria kunjya nkubona kunjya nkubona uri kuvuga kubera icyo utavuga ngo byuze baduhereze toilette hariya hafi nyine ku buryo abagenzi abantu bari muri banke etc nyine sibyo bazajya babona ubwiherero nana mu minsi ishize habaye agashya nana mbitekereza ubundi nabanaga ko njyanye nanjye banke z'i Kigali njya njyamo nkabona ubwiherero mfite nana numva nyine bya bindi by'umuntu ukuzi kubona ku itangazamakuru akavuga ati byibuze rero reka ngiye mbwira uno muntu ikingiki none ngiye ndeba mabanki njye njyamo no muri Kigali na he hose nkabona nabwire n'ubundi buhari uko muri beka bigoranye be gusanga hari umurongo uhere nka satu kugira nimugoroba none hagiye umumama ngo bari bamwoherereje mana yanjye ibi bintu mubyumve mwabantu na meya wa karere ka Bugesera ubyumve ni ikibazo gikomeye kandi gikomereye abantu bo muri Bugesera. Mu minsi ishize hari umubyeyi afite umwana uba muri Canada. Yamweje amafaranga. Umubyeyi ava ahantu bita Kamabuye. Aho ngaho muri hari akapeza agiye kwiyamamariza i Bugesera. Noneho aza inyamata kuko niho hari banki nyine ishobora kumuha amafaranga umwana yaramweje kugira ngo asa n'inzu yiwe. Yarahageze ashaka toilette. Bivuge gutyo. Ajya muri banki ya mbere ababaza reka reka azamuka muri etaje reka reka izihari nizo muri biro n'iz'abakozi sibyo biramurenga aramanuka ageze hasi abyirangirizaho umubyeyi ukuze uri mu myaka 38 ari inyarira gutya arahagara avuga ati ngo hana birumva njye nahamagawe n'abantu barenze 4 abakozi bo muri Equity sibyo aho muri Beka baravuga ati ibintu tubonye nagahomamano umumama neza neza arazengurutse ahantu hose aburahana abona ubwiherero arahagarara ari inyarira mu muhanda neza neza so rero ngiye kintu nshaka kugira ngo nsabe abantu bo muri Bugesera abantu bubaka sibyo abantu bafite amazu nk'hariya nyine bashaka ni ibintu byoroshye niba ufite inzu nk'iriya n'ubundi wahaye abakozi bo muri banki sibyo ko ntabwo yakirirwa yicaye muri banki umunsi wose ngo nakenera ubwiherero bo baba bazifite gukora akakohereza agatiyo gato yakahereza abantu basanzwe njye banumva ari ibintu byoroshye ni ukuri biri seriye ni ikibazo kigoranye nahise mbaza n'abantu basanzwe barambwira ati ni ibintu bitugora niyo bitubayeho kuko urumva niba ari abantu bagiye kwishyura minerivare z'abana ku ishuri sibyo bishyura ku mabanki ni ibintu bizwi ugasanga batonze umurongo ari nk'abantu nka 40-50 sibyo kugeraho bigatinda ukubwe nk'umuntu mukuru birakugora so rero bakahita bazavuga bakamba ku muhanda bakajya mu tubare duhari ariko barinze kwamba ku muhanda then yanagaruka agasanga bamuciyeho sibyo urumva ko ari ikibazo meya karere ka Bugesera please shaka uburyo ukemura icyo kibazo shaka uburyo ukemura ikibazo cy'amatoilette muri gare sibyo nawe ngo afite umwanda ushaka uburyo ukemura ikibazo cy'amagare ari muri Bugesera mu muhanda nayo ngo ateje ibibazo meya wanyu mu karere ka Bugesera ahantu utuye nabashyiriremo tuwarete abakorera ibiki cyangwa mujye mugiwe murakoze mari barindi